urwo rugendo rwo kuva muri Saint-André ukongera ukagenda ukagera za Sonatube wakongera ukadusubiramo umuntu avuye Saint-André kugira ngo ugere Sonatube ahantu mwaciye twavuye muri Saint-André tunyura ahantu hariya hari akantu ka parking hari ubwatsi bw'inka tumanuka muri ubwo bwatsi bw'inka turagenda tunyura ku muhanda umanuka ubu hari icyapa cyanditseho hoteli cyangwa hoteli amasimbi turakomeza turamanuka turagenda tugera mu rwampara tuzamuka ya Gikondo turagenda tugeze Gikondo turongera turatambika tumanuka tugana Majerwa tugeze Majerwa tugera muri kaburimbo ziko kuva na kera hari kaburimbo dutambika uwo muhanda wa kaburimbo kuko hari n'amatara rwose tubona turatambika tugera Rwandex tugeze Rwandex turazamuka tugana Sonatube turagenda ariko Sonatube ntabwo twayigezeho twaragiye nge nari ndi mu binyuma abimbere barakomeza nyine bagezeho baraduhagarika icyo nzige nari ntaragera hariya hari mini sante ubu ngubu banza twari tugeze nkariya auditeri yakoreraga hari niba mbyibuka twageze turahagarara hashira kanya baratubwira ngo turebe aho duturutse turahindukira tumanuka gato hanyuma tumanuka iruhande rw'ikizu cyari kituzuye ariko cyegeranye hari ni garaje kuko hari icyapa cyanditseho garaje buzizi tumanukaho hari ikintu cy'umukoki barahakitwambutsa duhita tugera mu bishanga ahantu hari imigende iteyemo ibijumba n'amashu twagendaga tubikandagira twumva ariko tutabona buhari iki cyo gishanga sinzi ikintu kirimo icyo gishanga numvaho ntabwo ndahareba ntabwo nzi kirimo ariko icyo nzi cyo ibikeri byaravugaga byinshi cyane dusimbuka n'ahantu hari amazi y'imigende turangije icyo gishanga tuzamuka hejuru tuzamuka hejuru ubwo bahita badukatisha batujyana aho hantu hitwaga kwanzirorera ni muri biya bice byo kuri RDB ni hariya hafi rwose niho iyo nzu yitwa Nzirorera yari iri Insinzi TV yego murakoze nitwa Judith Mukasano abandi umubyeyi w'abana babiri abandi umupfakazi napfakaye muri genocide yakorewe abatutsi muri 1994 ibyitotezwa rero byo nibirebire hari byinshi umuntu yibuka bihora mu mutwe bihora mu mutima ni byinshi ariko ikintu kitayakimvamo cyane ni cyo muri 1992 ababyeyi banjye bari batuye Nyamata habaye ni nk'igeragezwa rya genocide ryabaye rikomeye cyane cyo genge ntabwo nari impari nari narashatse dutuye Kibungo n'umugabo ariho tuba barahunga uko byagenze abantu benshi barabizi noneho igihe bahungutse batuye basubiye mu rugo ikitwa amahoro kigarutse nibuka ko rimwe ngo babyutse basanga harakeye cyane babona hasa nko kumanywa kandi mama yarazindukaga cyane naho ubwo bagiye kubyuka basanga batemye amasaka batemye insina batemye mbese ibintu byose aricyo cyatumaga abona habona cyane icyo gihe rero aho narindi nahoraga mpangayitse mvuga nti no kubica umuntu azasanga babishe ibindi rero byarakomeje itotezwa nyine rigakomezwa bararikomeza wajya ku kazi wagaruka ugasanga bateye grenade ukumva ngo kwa nakabaye hateye mbese byari ibintu ubona utazi aho bizagarukira ariko twaje kubona ibyo byateguraga ari ibiki nk'iryo rero totezwa ne ababaga batuye mu byaroho wajya ntiwamenyaga n'ukuntu abantu bapfuye ubwo rero umugabo wanjye yarambwiye ati reka dushaka akazi
n'abana bari bakiri bato cyane noneho tuve twari ikibungo ati tuzajye I Kigali dukoreyo bana babona amashuri inzangano zo mu biturage bavuga uriya ni umututsi yarakize kandi muri rusange nta kintu wari ukize kitari cy'abandi ariko bakumva ko nyine umututsi nta kindi kinagomba kugeraho ubwo nabonye akazi ino ndaza ndahaba aha ngaha turi ni iwacu kwa papa na mama niho naje ndaba hashize igihe buhari muri 93 kuko ubundi nakoraga akazi k'ubwarimu ariko kubera kunshyira ahantu kure cyane birananira nubwo bwoba bwo gutinya kujya ahantu mu biturage ntazi ubwo nibwo nabonye akazi naha ndaza nawatangira byo gushaka mitasiyo araza ariko yaratarayibona ariko biri hafi nibwo 94 yageze 94 iratangira igeze hagati abana ubwo nari narabasize n'abakozi ariko ngeze aho numva buri wa gatandatu naratahaga ariko ngeze aho numva amahoro aranga kabura ndamubwira reka ntware umukozi umwe n'abana numva ntafite amahoro yo kubaho icyumweru cyose ndi kure y'abana aranyemerera nibwo yanyemereye kuri pasika ubwo nari ndiyo ndabazana n'umukozi bundi barazaga bagasubirayo ariko ubwo kuri pasika twagiye gusura ababyeyi be noneho aramerekeza ku wa mbere wa pasika turaza narari naha buracyasubira ku kazi ubwo rero itariki 6 yageze navuye ku kazi ariko twagiye gusura abantu kivugizanye na murumuna wanjye indege iturika twari tugeze ahantu hepfo hariya mu kabande tuvuye kivugiza tubona ibintu birabona ariko tuyoberwa ntitwamenya ari ibiki turavuga ngo mu biryogo bahateye grenade ariko tukabona harabona bidasanzwe turaza twabaga muri iyi nzu yo hepfo turaza turaryama hari musaza wanjye twabanaga babaga muri iriya nzu iri imbere ntitwagira icyo tuvugana ku byabaye kuko grenade zahoraga ziturika ariko bugiye gucya dufunguye radio twumva barabivuze noneho tuhita twibuka ibintu twumvise turavuga tuti nibyo ndibuka ko ari igihe bagenda mubwira nti ibintu numvise kuri radio wabyumvise atoya ntabyo numvise kandi ubundi yakundaga kumva radio ariko icyo gihe ntabyo yumvise ndabimubwira ikintu yambwiye yarambwiye ati turashize ariko twebwe ntabwo twari tuzi kubwo noneho uwo twitaga ko yabuzaga amahoro apfuye amahoro agiye kugaruka bagiye kubahiriza amasezerano yarusha ibintu nk'ibyo byose ariko siko byagenze byageze mu masaha 4 twumva batangiye kutubwira amafamiye yishwe kwa famiye Nyagatare n'abandi bakajya babitubwira ku matelefone icyo gihe hari za fixe hano ku baturanyi yari hari bakaza bakatubwira amakuru noneho batangira kutubwira ko abantu batangiye guhunga bahungira ku kiliziya noneho nkanjye wari ufite abana babiri batoya umukuru yari afite imyaka 4 umuto yari afite 2 ntangira kwibaza ukuntu turi buhunge se ntabwo nari narigeze mpunga umuntu yahunze atwara iki yafite abana bigenza ate ntangira kubyibaza ariko ndavuga nti reka mfate imyenda y'imbeho yabo nyishyire mu gakapu mfate wenda n'ishuka ntabwo nzaho tugiye sinzi uko biri bugende noneho twarasohokaga tukajya hariya kuri portaye tukareba hariya hafi ya hari portaye yinjira muri stade Mumena hari bariyeri na hani inyuma gatoya naho hari iyindi mbese twarasohokaga tukarunguruka ukareba ugasanga bariyeri iracyariho ifite abantu bafite imihoro turatuza byagejeje nka saa kumi n'imwe gutyo saa 10:30 bariyeri baba bazivanyeho oya bariyeri bazirekeyeho ariko bo baragenda noneho dufata utwo tuntu nari nashyize mu gakapu nduha umukozi wandereraga abana ubwo na murumuna wanjye na musaza wanjye turazamuka tuzamuka muri Saint Andre
koreje turayitraversa tujya ku kiriziya. Ku kiriziya tuhageze dusanga haruzuye no hejuru ku buryo umuntu atabona aho ahagara n'aho yicara. Kuko urumva Nyamirambo hafi ya yose washoboraga guhunga yajyaga mu kiriziya. Ubwo twasanze harimo n'abantu b'inkomere, nza kumenyamo umuhungu umwe wari mubyara w'umugabo wanjye. Yari umunyeshuri bamutemye mu mutwe. Ariko ubwo hari umumama wari utuye hano hirya wakoraga kuri clinique arimo amushyiraho za bandage kugira ngo yikomeza kuva. Noneho uko twinjiyemo tubura aho duhagarara pe. Abana batangira kuntesha umutwe. Noneho mbwira musaza wanjye nti urabona twabuze aho twicara twabuze aho duhagarara mwaje tukajya muri chapelle ya Saint Andre. Ubuko wenda ho hataruzura. Nuko arambwira ati noneho bwira umuvandimwe wundi tugende. Ndamubwira we yari mutoya ntashwa yari afite twamubwiraga ibyo gukora. Nuko turamanuka. Ngo hari atangiye kuba nka saa kumi n'ebyiri haje akantu kakijima. Turamanuka twinjira muri Saint Andre. Noneho tujya muri chapelle, chapelle yahoraga ifunguye. Ndavuga nti buriya ubwo ari muri chapelle ntacyo tuba kuko navukiye umuryango wemera Imana cyane nanjye nkura nyemera. Ndavuga nti byari byose umuntu hariya twari turi ni mu kiriziya noneho tujya muri chapelle ntacyo turi bube ntawe uri butwiciremo. Twinjira muri chapelle ariko ubwo uwo mwana wankoreraga yari yazanye na matora imwe ya sempre. Bigeza nka saa mbiri z'ijoro turi muri chapelle twenyine. Nyuma haza kuza andi mafamiye nk'abiri ku buryo buri bose twagerageza gufata inguni kugira ngo tutajye hagati na hagati. Noneho mbwira fata iyo matera nyinjiza muri aritari. Ni nabwo nabonye ko muri aritari munsi habamo umwanya ndayifatanye ishyiramo sa nk'uwi irikunja noneho ndyamishaho abana. Ubwo twarayemo kuri iyo tariki ya karindwi. Noneho ku itariki ya munani mu gitondo dutangira kumva imbunda. Hari imbunda yarasaga cyane cyane yari iy'umuntu wari utuye hariya ku muhanda umanuka ujya Rwampara w'amabuye bamwitaga Kigingi. Irasakuza cyane, irarasa cyane ariko ukumva ahandi hantu harasa nk'ahatuje ariko ukajya wumva grenade nke ariko amasasu ukajya wumva aturika wongera wumva aturika. Muri Saint Andre rero habaga inka najyaga mpakamisha kubera abana. Nuko ubwo ndavuga nti ese ko kuko twarihaga mbere ndavuga nti hariyo amafaranga yanjye reka njye kubabwira baduha amata. Ndagenda bampa amata ibyo kuyateka sinabitekerezaga ndaza mpa abana. Ariko nibuka wa muntu twariye dusize mu kiriziya batemye ndavuga nti reka njye kureba niba batamujyanye kwa muganga noneho wenda nta kintu bafite ngire nk'ikintu mbaha uriya muntu ashobora kuba n'amaraso yamushizemo n'iki. Ndazamuka ngo hari nko mu masaha yine. Ndazamuka hari umugunguzi n'uburahari utandukanya Karori Rwanga na koreje. Ndawuzamuka ngenda nafashe ibyatsi nari nkiri mutoya nari muto cyane nari ntarangana gutya. Hanyuma ndawuzamuka ndagenda ninjiramo mu kiriziya noneho huzuye biteye ubwoba. Hanze hari imbabura hari abo bashoboye kuzanira ibintu hari imbabura zicanye batetse hari abana hari abakuru hari abantu benshi bikabije uwacikaga ku icumu wese cyangwa wabonaga akayira yazagayo. Noneho wabaza n'umuntu umuntu ntagusubize. Noneho ndavuga reka njye kwirebera kuko uwo muntu nari namusize ahantu abapadiri batangira penetensiya niho bari bakize abo batemye. Ndazamuka ndinjira mu kiriziya ngenda mbyikana n'abantu ndagenda ntangira kureba aho ngaho inyuma ndareba sinamubona. Ariko mbaza umuntu umwe wari wicaye w'umukecuru numva ntanibuka ntese abantu b'inkomere bari baraha bariye. Arambwira ati seyiseri yabatwaye ati bagiye kubavura. Ni he ni wa muhungu bamutwaye? Iyi ati bamutwaye.
Ni namushiki we ati bajyanye. Eh. Igiye nyibivuga gutyo. Akukanye. Tutangira kumva hanze amasasu, amagrenade bikubita cyane cyane ariko. Noneho numva induru hanze zitangiye kuvuga. Ikintu cyahise kinza mu mutwe n'iki n'ukuntu nasize abana. Nicyo nahise ntekereza. Sinatekereje ibivugira hanze, sinatekereje uko bashobora nanjye kubintera n'iki, n'icyo cyahise kinza mu mutwe. Noneho abari hanze bose bashakaga kwinjira ngo bahungiremo. Kuko imiryango minini imwe bahise bayifunga kugira ngo batinjira. Ariko inyuma hari akaryango gato abantu bashaka kukabyiganiramo. Aho nasanze hateretse imbabura, abantu bashaka ibyo bateka n'iki. Noneho nanjye urumva niho nagombaga gusohokera. Reba kubyigana n'abantu binjira ari benshi nawe usohoka uri umwe. Ariko narabikoze. Turabyigana tuniganira muri uwo muryango sinzi ukuntu Imana yakoze igitangaza mbageze hanze ndibuka ko nasimbutse n'imbabura. Noneho ndiruka. Niruka manuka manuka ku matoilette ya kiriziya ishaje manuka kugira ngo njye kuri wa mugunguzi wari muremure. Ikintu nakoze nicaye hasi kurura ikibuno. Kurura ikibuno ndahirima ndagenda ngwa muri Saint Andre hasi nyine munsi wa mugunguzi. None uko namanukaga na kuko nirukaga njya kumanukaho numva gutuntu tuvuga ngo gurutyo. Ariko sinamenye ibyo ari byo nyuma narabibabwiye barambwira bati ni amasasu. Bati kuko barasaga gutya abantu biruka bati ubwo ni amasasu ntiryagufashe nyine ni chance wagize. Manuka niruka nkandaza njya muri chapeli nsanga murumuna wanjye yagize ubwoba ndababwira nti nsize muri Karori Rwanga barimo barasa. Arambwira ati nawe nari nzi ko bakuraje nibaza aba bana icyo ndi bubakorere. Nuko turafunga tugumamo turaceceka. Ubu byari nko mu masaha ine n'igice hafi za tanu. Turakomeza twumva amasasu n'amagrenade turaceceka. Bigeze saa saba hafi saa saba gutyo ugereranije twumva imvura iraguye. Imvura iragwa noneho ya masasu bya bindi byose biraceceka. Imvura imaze guhita nibwo twabonye abantu bamwe banyagiwe bakirijwe n'imvura baza badusanga. Turafungura nyine baraza baratubwira bati abantu babamaze. Nuko twicara aho ngaho bamwe babonye imvura ihise hamaze kumera neza bamwe bati turagiye tugwe mu rugo n'ubundi ntacyo turindiriye ariko twe tugumaho. Kuko abandi bajya mu mashuri ubwo abarokotse ku kiriziya bamwe bagiye mu mashuri. Turongeye ijoro rya kabiri turaraye. Ubwo bigeze ku itariki icyenda. Noneho abantu batangira gutaha. Baravuga bati ntacyo dukora n'ubundi baratwica. Darahani ku gasozi abantu batinyutse kiriziya. Noneho padiri wo muri Saint Andre aravuga ati niko batubwiye inyuma. Aravuga ati rero kubera hano iyo uri muri chapeli mu muryango wayo ubureba ruguru ku muhanda. Aha haragaragara. Nimuze mbashyire mu mashuri y'inyuma ahantu hari dortoire z'abanyeshuri niho bapfuye kwiherera. Ubwo aduha ibyumba ku itariki tuva ari mu matariki icyenda gutyo icumi. Tugenda dufata amashambre mukagenda abadamu mukajya hamwe mbese uko mubonye ariko harimo na za matera. Noneho turagenda twicayemo yaduhaye ibyumba byo hejuru muri etaje. Hanyuma turinjira hari n'urugi hasi rufungwa. Tugumyemo ubwo umunsi wa kabiri ku itariki ya munani twari twasize umukozi hano arateka aratugemurira. Ku itariki ya cyenda nabwo aratugemurira. Ariko aza kutubwira ati interahamwe zateye mu rugo zaje hari imodoka tizatwaye imodoka yari ihari. Ati rero sinzi ko nzabona uko ngaruka. Nutabibona uzabyihorere nta kundi. Noneho ku itariki ubwo ya cumi twari twamaze kwimukiraho
ariko impande n'impande wumva igihe cyose amasasu imbunda na kwa amasasu ivuga ukumva hanyujemo n'imbunda nini ariko amagrenade ukumva arakubise ariko ubwo abantu babaye benshi baje bamenya aho hantu turi iyo baguri imbere ntabwo wamyaka inyuma harimo abantu hakaba abahungu b'abasore baza kutureba ku manywa cyangwa se mu kagoroba babona interahamwe babonye aho bazicikira bakaza kureba uko tumeze bakatubaza aho babonye nk'ikintu ukabona batuzaniye nka fanta bati muha abana turicara aho ngaho hari n'abantu bari bavuye mu kiliziya bamwe abadamu abagabo babo baraza barabatwara bati nimuze twabonye abantu batwemerera kuduhisha baragenda barimo umudamu wo muri uru rugo hano n'akana ke bati hari abaturanyi bemerewe kuduhisha nta kibazo barabatwara dusigara mbese turi aho ariko kame mutugihari ku itariki 11 hari umugabo twabanagamo witwa John Rutayisire yari afite umugore uwo mugore we ariho aba hanze y'u Rwanda na mushiki we bari kumwe uwo mugabo aratubwira ati ndabona tutazabaho ati nduva umwana wanjye nshaka kumubatirisha kuko iwacu bari abakristu natwe tugomba gupfa gikristu aragenda abwira padiri ati nta kibazo ati saa 11 z'umugoroba muze muri chapeli umwana batizwe ubwo ahita ashaka amarene nyine muri abo twari kumwe turagenda tujya mu misa ariko ubwo niko amasasu niko amagrenade bikubita bya bindi bya cyane misa iratangira aravuga ko agiye kubatiza umwana bavuga izina rye n'ubundi yari asanzwe yitwa Mireye uko misa igeze hagati ariko ubwo urusaku rwari rumaze kuba rwinshi cyane icyo gihe baratubwiraga ngo ni interahamwe zirimo Kigali zirimo kurasa rebero hari urusaku rwa rundi rukubita ukumva nawe upfuye amatwi noneho padiri aravuga ati ibi bintu ntabwo biri gushoboke mureke mbatize umwana muhite musubiraho muba kuko ndumva ibintu bikomeye nuko padiri rero aramubatiza duhita tugenda twese twirukanka buri wese asubira muri shambrete ye ubwo kuri 11 turaraho kuri 12 naho twirirwaho ariko abantu bona batangiye kumera ukuntu nabi cyane inzara inyota y'amazi yarahari twaranywaga ariko ubona hari inzara padiri agira atyo ukabona kazanye nk'amabiswi tugaha abana ndibuka ko yatuzaniye na makaroni ariko ntitwazitetse nta kintu twari dufite nuko ku itariki 12 twirirwaho nabwo ariko tumeze nabi ubona abantu baracitse intege ubona mbese nta buzima buhari hanyuma kuri 13 mu mbere ya saa sita haza kuza imodoka y'ingabo zari ziri inaha z'amahanga babitaga minuwari ziza mu ijipe yazo ziri kumwe na n'indi jipe y'ingabo z'u Rwanda z'icyo gihe hari amafamiye yari atuye ahandi hantu hepfo tutari tunazi ko hatuye icyo gihe wabagura ahantu ntumenye ko hari abandi bari hirya kuko twe ntitwavagamo baraza barabatwara batwara iyo miryango baje kutubwira ko bamwe ifamiye imwe yari yarashatswe yari ifite umwana washatse umuzungu akaba ariho abo bazungu b'abaminwari baje gutwara hanyuma hari n'indi famiye umusirikare yari yararongoye mukuru cyangwa murumuna w'iyo famiye yari iri aho ngaho nawe aza kubatwara ku buryo abantu bavugaga bati nicyo cyatumye interahamwe zimenya ko duhari kuko babonye batwaye abantu ubwo ariko ntabwo twaravuze tuti barabatwaye ntitwamenya ibisigaye inyuma ntitwamenya ibyo ari byo twirirwaho ari kubona abantu batameze neza bacitse intege ku buryo bugaragara noneho bigejeje
hasa kumini mwe saa kumi n'imwe n'igice mbese nk'iki gihe kureba izuba ririmo rigiye kurenga neza ariko butarira twumva amasasa aravuze ariko noneho avugira hafi noneho abantu bose bagira ubwoba bati se habaye iki habaye iki habaye iki tugiye kumva noneho kubera abo bahungu twa barazaga bakatureba ariko bakihisha ahantu hafi aho bo babaga bareba basa nk'abakontrola naho ubwo bamwe bari bababonye cyari igitero kije kizanye n'abasirikare baraza bakubita urwo rugi ubwo twari twafunze urugi rwo hasi bararukubita ntirwari twari ukwegeka urebye ariko ifunguzo twe twari tuzifite z'ibyumba byacu duhita dufunga barazamuka abasirikare baribo babanze imbere baraza urugi bagezeho rwose bagakomanga bakwakanga gufungura bagafunguza amasasu baraza barafu twari muri chambrete ya gatatu cyangwa ya kane niba mbyibuka neza donc babanza amashambrete yabanzaga barabafunguza noneho batugezeho tubura urufunguzo kubera n'ubwoba n'iki ubwo umuntu yarafungaga abenshi bari binjiye munsi y'ibitanda byari bya bitanda bigerekeranye abashoboye kwinjiramo binjiramo hakaba n'abinjiramo bagahisha umutwe gusa ahandi hagaragara kubera ubwoba ngewe ubwo umwana muto nahise mufata ndamuheka ndajisha ndakomeza hanyuma ndavuga nti se numvise batanye ndavuga nti barimo bararasa ko numvaga barasinzuye nkagira ngo bararasa abantu barimo bararasa sinshaka ko bandasa mbareba fata umusego ngira ntiyafunga fata mu maso nyametse umwana bageze ku rugi rwacu bakubita bati mufungure nshaka urufunguzo ndarubura bafata ikibuno cy'imbunda bakubita mu idirishya ibirahure binyanyagira hasi barambwira ngo mada ngufungura urufunguzo narubuze ngufungura ntinarubuze urufunguzo ndarushaka kuko ndarubura noneho bafata imbunda batunga mu rufunguzo nyine muri sirendri bararasa rurafunguka ariko amasasu afata umukobwa wakoreraga iyo famiye yitwaye kwa Joni amufata hano mu kibero arongera anafata uwo Joni hasi ku kaguru nuko ubwo nyine baradusohora turasohoka hanze tugeze hanze dusanga baryamishije abantu bubitsinda kuri kariya kantu k'imbere ya hafi ya garidefu hahandi kuri etaje bose bubitsinda natwe turaryama hasi twese barakomeza bajya mu mashambrete yose barabasohora bose barabaryamisha hari umukecuru umwe bananiwe kuryamisha kubera ko yari ashaje cyane ari na munini waricara barangije bati uwitwa umugabo wese nahaguruke bo barahaguruka nabo batahagurutse barabahagurutsa babavanamo bati tugende ubwo interahamwe zari aho hasi nyinshi cyane zifite imihoro bati tugende nuko abasirikare nyine barabashorera ubwo urumva kugira ngo ndyame nururukije umwana ntabwo nari kuryama muhetse muryamisha hafi yanjye donc uko mwavaga muri chambrete mwaryamaga mukurikiranye muryamisha hafi yanjye ubwo na musaza wanjye araho na murumuna wanjye n'abandi twabanaga muri chambrete aho noneho umusaza wanjye bamutwaye umwana wanjye arahaguruka arirukanka aramukurikira nanjye ndahaguruka ndirukanka ndamugarura ndamufata nsanga yamufashe ndamugarura hanyuma ubwo na musaza wanjye ariko abonye amukurikiye areba inyuma kugira ngo amugarure ariko nanjye abona naje ndamufata dusubira aho twari turyamye umusaza wanjye arakebuka arareba nyine aho adusize aba arambwiye ati ngaho aransezera mbese
turaza turongera turyamaho ariko interahamwe ziba ziravuze ngo sha ngo mwebwe kuko zabonaga ari abadamu abakobwa abakecuru basigaye maho ngaho gusa uwo mwebwe ngo ntago muzatunanira ngo turabibikiye ngo tuzanababohoza njya mbwira abantu ningira imana yuko ntari nzi iryo jambo icyo rivuga kuko kera kubohoza byavugaga gufana nk'umuntu mu ishyaka rimwe bakamushyira muri indi ariko icyo gihe byari byarahinduye inyito Erizman ntago nigeze menya icyo bashatse kuvuga ubwo barabajyanye baragenda natwe tuguma turaho ariko interahamwe zimaze kugenda twumva nta kigikoma turabyuka nyine ubwo byone nakubwiraga barashe yagiye yambaye amasogisi agenda acumbagira ku buryo aho yakandagiraga hasigaraga ikirenge cy'amaraso hashize akanya bagiye twumva amasasu menshi menshi cyane ndavuga ni barabarashe ariko nta kindi twajura gukora nyine twumvaga natwe ari cyo kiri bukurikirewe noneho burira abashoboye kuryama bararyama ariko abenshi twaraye twicaye kuko twumvaga tutazi icyo turi bukore nuko buracya ariko bugiye gucya habaye nka saa kumi n'imwe n'igice kwa kundi haba habona gake ngira murumuna wanjye nti urabizi ntingiye kureba niba baraye babishe ntingiye kureba buriya kugira ngo numvaga nshaka kubasira ngo menye ibyo ari byo fata umwana mutoya ndamuheka kuko numvaga buri gihe ntashaka kumurekura naravugaga aho nzajya ninkira tuzakirana n'imfa tuzapfana nkajya mbwira murumuna wanjye rero uzajya umenya uyu mukuru nanjye umutoya nzajya mwizirika kuko yaranakubaganaga cyane ndamufata ndamuheka muri ako kantu katabona neza ndazamuka nyura imbere ya shaperi ndagenda ngeze hari ahantu hasigaye n'ubundi yari hari parikingi nuko bayihinduye ntago ari kuriya yari yubatse hari akantu k'akarompwe kari muri koleji kari gateho kari kazengurutsa n'amatafari ako karompwe cyitwa cy'ubwoko bwa ibiskuisi kinini ku buryo wabaga uringaniye n'iyo ibiskuisi ntabwo warebaga ku muhanda nzamuka ndinganiye nayo ntinunyura mu muhanda ntambona nzamuka ndinganiye nayo ndagenda nyigezeho ndarunguruka ndareba mbona nta n'inyoni itamba nta muntu n'umwe uhari ndavuga reka nongere nzamuke ndazamuka hasigaye banza ari nka mirongo itanu zirenga ngo ngere kuri entre ya Saint Andre icyo gihe bari bafite agaportaye k'utuntu tw'utugiriyaje ndebeye muri izo giriyaje mbona ibintu birambitse ndahagarara nditegereza naho ba bandi bakuye aho twari turi babarashe barabafata babarunda nk'amasiteri kurya babagerekeranyije ndahagarara ndareba ndavuga nti bariya ni bo ariko ndavuga nti se umutima wanjye wari wanze kwemera ko musaza wanjye yapfuye ndavuga nti reka negere kuko nari nzi imyenda yari yambaye ndagenda nsa nk'uwegera ariko sinakwegera cyane ndagenda nditegereza imyenda ye ndayibona mbona nawe arambitse muri abo ngabo nuko ndabibona nyine ko yapfuye ndamanuka ubu ndabivuga nkarira kubera ko ahari amahoro yabonetse ariko icyo gihe ntabwo narize ntabwo nigeze ndira nahise numva mbaye nk'ikinya ndimanukira ndamanuka ndagenda mbwira murumuna wanjye nti ntibabishe ntindababonye ati wababonye ntindababonye ntinahageze ntina musaza wanjye yitwaga Vianney
Ntinaviya ni ndamubonye nti imyenda yari yambaye ipantaro ya jeans n'ishati ya shokora. Ntindamubonye ati noneho n'abandi babyutse ndababwira nti ntinagiyeyo nababonye ntibabishe ntibarunze kuri portaye hariya niho barunze babarundanyije bati noneho aba mu baba umwe twari turi kumwe n'abandi ntibuka ariko uwo niwe nibuka wari utuye hano hepfo aravuga ati nimuze dutahe ati natwe baratwica abantu bagenda bumva ngo bagomba gutaha ubwo rero musaza wanjye kubera ko tuzamuka niwe wavuye hano nyuma ubwo niwe wari ufite imfunguzo z'amazu bamwishe azifite ndamubwira nti rero ntabwo ni ugupfa no gupfa sinshaka ko tujya kugwa mu gasozi ntabwo tujya mu rugo inzugi zirafunze reka tuguma aha tuzapfiranga nti n'ubundi ntawe dufite tujya reka tuzapfira arabyumva hanyuma n'abandi bavuga batise muratahani naho njye ngenda guma twirirwaho ariko ubwo mbere y'uko batwara abo bagabo abo bahuriye nabo mu nzira barabarashe ubwo twari turyamye hasi twubitse inda twarebaga abarimo basamba baryamye aho hasi barashe harimo n'umwe waraye ataka asaba amazi ariko ntabugeze ayamuha twirirwa aho mu nzu ducecetse twashobewe abumva bafite imbaraga zo gutabara ataha twe twirirwaho ubwo bigeze saa cyenda zirenga ho gato saa cyenda z'amanywa twumva nanone induru ziravuze induru zivuze njyewe ndahaguruka njya mu kadirishya kareba ahareba muri jaride mpita mpabona inka iharagiye kuko bari bafite ahantu hanini inka zirirwaga zirishamo aho ngaho mbona inka ariko sinabona induru aho ivugira ngiye kubona mbona ikigurupe kinini cy'abantu bazamutse nk'aha ngaha ari iyi stade mumena bazamutse agakingo kari gahari noneho mba ndababonye batangiye kugana kuma aho twari turi ndababwira nti turapfuye ntibaratwishe bo batinya kuza kureba ariko ubwo umwana nongeye namuhetse nakomeje ntibaratwicara baraza bavuza induru cyane bafite imihoro bavuza amafirimbi baraza noneho bageze ahantu hafi bataragera kuri ayo mazu barahagarara basa nk'abakora inama ubwo njye ndi mu idirishya ndacyabareba basa n'abakora inama baravugana ngiye kubona mbona barirukanse bose bahuriye kuri ya nka y'umukara yari iraho irisha barayitemagura bamwe imbere batema amaboko abandi batema amaguru yirukanka bayitema igeze nko muri metero itagera ku icumi ibayikubise hasi bahita bayibaga barayibaga ako kanya nyine ubwo abandi batinye guhaguruka ndababwira nimuhaguruke murebe kuko bumvaga n'induru za zindi bavuzaga n'amafirimbi bitakivuga noneho abashiritse ubwoba baraza barareba basanga barimo barabaga yanka barabaga ukuruye akaguru ukuru ikintu narakomeje ndeba nk'ureba filime mbese buri wese agakurura ikintu akirukankana undi agakurura barongera basubiza inzira banyuzemo baragenda ndavuga nti iri joro turakize ariko sinzi ejo nyine bazatwica twari twaramaze kumva twarapfuye nyine warikizemo kuzapfa ko ntahantu wagombaga guhungira turaye aho ngaho ukega ukaryama naryamishaga njye abana nkabona ko basinziriye njye nkegama nk'ahantu hafi yabo aho ngaho ntazi nta nubwo numvaga ntagitekereza nta bwenge nari ngifite nuko iyo udashobora kurira ngo ushobore guseka ushobore gutekereza nta bwenge uba ugifite nuko bigejeje abantu buri wese ajya muri shambureteye bigejeje nka saa hafi saa tatu hari
satatu z'ijoro twumva abantu baza ariko kumva umuntu arakomanga gahoro kuko nge sinasinziraga kandi kose na n'ubu byankukiyemo ikintu cyose kirakubita nkumva kumva barakomanga gahoro ngo mudukingurire ndaceceka nanga kubwira abandi ndavuga nti batahita bagira ubwoba ntega amatwi kumva ngo mudukingurire mudukingurire kumva abantu basa nk'abagenda ariko bidasakuza kumva ibintu bisa nk'ibikurura ku isima keza aho kumva noneho umuntu aravuga hirya ngo ni Jean Paul ngo ni mudukingurire ngo mudukingure ariko ntibivuge turaceceka urumva twebwe twari dusigaye dukurura igitanda tugashyiraho ko bari bararurashe n'ikirabure n'icyafungwaga hari duyabagamo noneho kubera ko ntabwo twacanaga ndarunguruka ariko sinabona ariko ngeze aho nkabona udutorushe bacana udutorushe noneho abo bagezeho mbere bo mashambureti ya mbere baraza barankomangira barampamagara bati bati fungura bati nkotanyizaje noneho ndavuga nkayangiranya nk'ibyiringira avuga se ndarotane ese ko ntari nsinziri bati nkotanyizaje noneho mbyutsa n'abandi turabyuka bara koko mba ndababonye kurumva hari mu mwijima ne twabonaga neza aravuga bati buri wese amanuke hagira ikintu mufata abafite abana ni mubaheke mubacecekeshe ubundi ntimugire ibintu mufata ariko njye kubera ko gakapu kahoraga karaho ndagafata ngaha uwo mwana wankoreraga ifata gakapu karimo utwenda twabana n'ishuka nanjye mpekuwo noneho mpa murumuna wanjye yari akiri muto muho mukuru ariko nkabibona ko atari wo mushobora ngeze aho ndavuga ndifata uyu muto ariko ntagucike muhingo byi nti ngaho muheke aramuheka nanjye mpeka uwo mukuru urumva yari mukuru afite n'ibiro byinshi cyane yari asanzwe byibushye baratumanura noneho barabanje uko babamanuye bakabashyira ahantu hasi ku murongo uko bamanuye bakabashyira ahantu hasi ku murongo twese baratumanura tugeze ku murongo bati muje tugende turamaruka bari bakeya aba unashoboye kubona bari nka batanu kuri uwo murongo kuko urumva umurongo wari muremure baravuze ati ntagire uringanira n'undi mweze mukora umurongo ni nka hagati ya batatu na batanu wenda abandi bari inyuma simbiza ariko nabonye nkawo noneho baratumanura hari hari ahantu bajya bakodesha nka parikingi hari ubwatsi bw'inka batumanuye muri ubwo bwatsi bw'inka turamanuka aho juste kuri ka kabariyeri nakubwiraga akabariyeri basanga karahari ariko bagataye ntagahari ubwo rero batumanuye kuri uwo murongo tumanuka muri ubwo bwatsi bw'inka ni ahantu bashyize inzira ntabwo yari hasanzwe turamanuka tugera batumanura ku gahanda kamanuka kagera mu ngo z'abantu tuhageze sinzi uwababwiye atari ko hano hari abantu dushobora gutwara baragenda bajya mu ngo bazana abantu bamwe abandi banga kubafungurira n'abafunguye bamwe umwe akavuga ati sinsiga mama arashaje umwana nawe ati sinsiga nyogokuru na mama barahasigara twe turakomeza turamanuka baratumanura turagenda tugera Rwampara tuzamuka Gikondo twageze hejuru za Gikondo tuhasanga interahamwe zari zicaye ntabwo zari zaryamye bagomba kuba barimo nko kurya cyangwa nko kunywa ibintu nk'ibyo ntabwo antuka ntabwo zari ziryamye noneho zumva cyangwa ziratubona hari cyangwa zumva abantu batangira kuturasa batangiye kuturasa nuko ngo baratubwiye bati nimuryame bati muryame mwese aho buri wese ariryame turaryama ubwo nyine urugamba ruratangira bararwana ariko tuza kugira Imana imirwano byabaye nk'iminota nka 15 cyangwa 20
imirwano irahagarara mbese ubwo barabanesheje dukomeza urugendo mbere yuko dukomeza urugendo turahaguruka kubera kwa kuri nakubwiye bari bamenye ikirahure nasohotse badusohoye nta nkweto nambaye ikirahure kimwe kirantema noneho muri uko kumanuka nagendaga ncumbagira ariko nkumva ntacyo bimbwiye noneho uko kuryama byatumye narabyutse nkandagiye biranga kuko nta n'inkweto nari nambaye biranga ndahaguruka umwana ngiye kumuheka ntambutse biranga umusirikare angera bati kutagenda se ntibyananiye umwana arananiye ati umwana n'uwande nti n'uwange ntariko yananiye tubona nawe biramuyobeye ariko ahita abwira umugabo wari uturi iruhande ni umusore ati ngwino hano ati twara uyu mwana aramufata amushyira ku bitugu aramutwara ubwo turagenda iryo joro turagenda icyo nibuka ni uko twatungukiye majerwa tuyigeraho amatara ya majerwa abacanye biteye ubwoba nyine twahise turebana buri muntu akabona undi mbona n'uwo wantwaje umwana asire namenye uwo ari we ubwo murumuna wanjye nawe hagati aho umwana wanjye yaramunaniye nawe bamuha undi muntu aramumutwaza tugera majerwa hari umugunguzi turamanuka abantu benshi bananiwe bahamanukishije ikibuno turagenda turamanuka tubona tugeze muri kaburimbo turatambika wa muhanda ujya Rwandexi turahagera muri kaburimbo turazamuka tugana Sonatube ubwo kubera uko kuntu nari nananiwe kugenda nari ndi mu binyuma nk'inyuma yanjye hari abantu wenda nk'icumi tuvuge turagenda turazamuka tutaragera hari minisante ariko ubwo ab'imbere wumva abo bari bagiye bati buri wese ahagarara aho ari turahagarara hashira akanya bavugira ku byombo barangije baravuga bati mukore demi tour uwari imbere ubwo yahise ajya inyuma uwari inyuma ajya imbere ubwo nahise njya mu b'imbere turongera dusa nk'abasubira aho twari tuvuye turamanuka turagenda hari ikizu kituzuye hafi yaho hari handitse ngo garaje buzizi ubu n'ubu ndabibona uko byari byanditse narabifashe noneho batumanura aho iruhande rwayo turamanuka ukagenda ukagera ahantu kugira ngo uhambuke bari bashyize abahungu b'abasore hasi bakagufata gutya mu kwaha bakaguterura bakagutereka hakurya turagenda tunyura mu gishanga ndibuka ko hari ibijumba hari n'amashu n'ibikeri byinshi byaravugaga ariko nta mazi menshi yarimo twarasimbukaga hari amazi hari aho hate imigende noneho turahambuka ariko ubwo bwari bwendaga gucya pe bwendaga gucya ubona nk'ijoro rigiye kurangira ubona bwenda gucya noneho tuzamuka agasozi turazamuka tugeze hejuru twe twari tuzi ko tugiye nko kuri CND kuko twari tuzi ko ari inkotanyi ziba ariko baradukatisha batujyana ahandi hantu hari ikizu cy'umuntu wari ndumva yari ministre hari witwaga Nzirorera turagenda abariho tujya abariho batujyana kuri icyo kizu dusanga harimo abandi bantu benshi ubwo twagiye kuhagera nka saa kumi n'imwe na mirongo ine n'itanu habona kuko baratwirukansaga cyane bati mwihute budacya tukiri mu nzira bakatubona uburyo twahageze juste amakuru yo mu kinyarwanda agahita atangira turagenda tugera muri icyo kizu dusanga harimo abandi bantu benshi bavanye za Remera ubwo ariko nkaba mu byo nahunganye n'agasukari n'amata ya Nido mbifite mu gasashe kamwe n'akandi mpageze ndavuga nti ubu turakize noneho ntabwo tugipfuye asa abantu bari bahari ndababwira mu ntiza agasafuriya nitekera icyayi bati natwe turatetse aho ugeze hose nyize wese yagafite hari bikeya ngeze aho ubwa mbere kuva twava aha nibwo numvise ngize ibitotsi numva ngize ibitotsi bya bindi byinshi cyane ndavuga nti se ubu
narebye ahantu aho hasi ku isima ndaryama nubitsinda none ndavuga nti se aba bana nabo twagiye joro ndabafata ndaryama umwe mushyiraha undi mushyiraha turaryama turasinzira ubwo ko abantu batunyuraga abadukandagira abagira bate nta kintu umuntu yumvaga turaryama bigeze aho muri umuntu wanjye niwe waje yaratushatse aratubura abantu uko twari twazanye ariko aza kutubona aratwihorera nyuma haza kuza umwana umwe w'umusirikare wabo hari Nyamata araza arambwira ati ngwino urebe narokokanye na mukuru wanjye n'abana baraza aradukangura ndamureba numva sinibuka neza ariko naramurebye kuko nari mfite ibitotsi byinshi cyane nuko turabigeje mu masaha cyenda baratubwira bati rero hano muri benshi muze tubahe amazu mugenda mubamo bagenda baduha amazu yaho hafi nyuma baje kumbwira ko ayo mazu ngo yari ay'abasirikare ba leta yatsinzwe ariko urumva bari baragiye mu kazi barahungije n'abagore n'abana turagenda ayo mazu tuyajyamo nsanga harimo utuntu dukeya ibimatera bishaje utuntu tw'udutebe mbese ikintu batashoboye kubungana batakeneye twinjira muri ayo mazu burira ariko noneho mba mbonye agasafuriya kamwe kabaye umukara wa wundi uteye ubwoba ndavuga na kandi agatekamo mba nfashe amazi nkoze icyayi bampaye abana tuhasanga ikimatera nacyo cyabaye nabi gisa nabi cyane ndavuga niki turakiryamaho nta kundi tujya mu cyumba n'abandi ba mama bane bari bafite abana bose baduha icyumba cyacu abakobwa bafata habo yazindi famiye mbese mukagenda muba mukurikije kategori zanyu aba mama ukwaba abakobwa ukwabo gutyo twaraharaye mu gitondo batuzanira umuceri n'ibishyimbo ubwo urumva tugeze ku itariki cumi n'eshanu kuko badutwaye ku itariki cumi n'enye tujyayo kuri cumi n'eshanu mu gitondo twirirwaho kuri cumi n'esheshatu nibwo batangiye kuduha ibyo duteka baduha n'ibyo dutekamo sinzi aho bagendaga babikura turateka imiceri n'ibishyimbo turarya nyine mukajya mwirirwa mwicaye aho ngaho ariko ukumva ibintu by'ibisasu biravuze ariko ukumva ukavuga uti niyo napfa ubu ngubu naba mpfuye nk'urw'abandi bapfa ariko batantine tugumyaho bigejeje mu matariki makumyabiri n'andi ntibuka n'atanu hari cyangwa n'atandatu noneho rero batangira kuturasa batangira kuturasaho za katiyusha ukumva ikubise hirya ari nacyo gihe barasaga hari CND bararasa niba ari cyo gihe niba ari nyuma yaho sinzi ariko twe nibwo batangiye batangira kurasa bararasa pe bya bindi bidahumeka ubwo batangiye kurasa ari muri ava miduhishije igikoma kuko baduhaga n'ifu y'igikoma nka saa tatu tuguma mu nzu igikoma ariko abana bari banyoye igeje nka saa saba umwana mukuru arambwira ati inzara iranyishe ndavuga se ubu ndabigenza nte ariko ubwo mu byo twari twatetse nijoro hakaba hasigaye umuceri n'ibishyimbo ndavuga nti ibyo ari byo byose ndumva bisa nk'ibituje oya aho hari ku munsi wa kabiri uwa mbere bararashe burira buracya nanone barongera baratangira bararasa nanone mbese byari bimeze nabi ku buryo barashe hari abari bagiye kuvoma hari abari barimo kumesa banitse imyenda noneho umwana rero ambwiye ati inzara iranyishe ndavuga nti reka ngende kuko byatuje ndagenda mfata agasafuriya nshyiramo umuceri nshyiramo n'ibishyimbo ndagenda aho twatekeye igikoma asanga umuriro nturazima noneho ntereka ku makara amakara anyateretseho biratangira noneho barongera bararasa bya bindi biteye ubwoba aho muri ako gakoni hari hari ameza manini ako gakoni kari ibyondo ndavuga nti aka kazu karadusenyukiraho katugweho fata abana
turagenda turyama munsi yayo meza ndavuga nti binonko nibiza biragwa hejuru ya meza turyama munsi ya meza noneho abana nta kintu biba bibabwiye umukuru arambira ati ati mama ati biryo byacu barabirasa ntihumura ntihumura ntabwo babirasa nti muceceke tuguma bigeze aho baranasinzira ubwo byarangiye nko mu masaha 8 turahabyuka ndabakangura numva noneho byacecetse turagenda tujya mu nzu nini twabagamo dusanga Katyusha yaguye ku cyumba twabagamo igikuta cyasenyutse igice cyasenyutse igice cy'icyo gikuta ngo n'amabati yavuyeho igikuta kirasenyuka ku buryo warebaga ku ijuru sanga umudamu twabanaga wari ufite umwana rukarakara yagwiriye uwo mwana none uko gusenyuka akahekera ka Katyusha kagwa ku kaguru k'uwo mudamu n'umwana we rukarakari mugwaho ariko abandi ntibagira icyo baba noneho umukozi we wari urimo wanika imyenda we ekra nini imugwaho yapfuye ku buryo twaje twavuye aho nyuma dusanga aryamyeho yabaye umukara cyane abandi baguye birukanka ariko bagira imana bo bumvise ibintu bikubise bariruka bamwe basenuza ariko ntacyo babaye turicara nyine tureba umwana we arira ubona nyine atameze neza ariko utazi iki kibazo yagize uwo mudamu ariko we bigaragara ko yakomeretse bigeje saa 11 baraza baratubwira bati buri muntu afata ikintu yumva ashoboye bigere saa 12 buri wese ari tayari ari hafi hanze imbere y'inzu ye ndongera funga ndavuga nti aha ntago tuzaho tugiye fata nteka icyayi shyira mu icupa ryaraho ngaho ndavuga nti nditwazira icupa aho tugiye ibyo ari byo byose abana ntabwo inzara ibanyicana icyayi cy'amata ngishyira mu icupa barangije baraza bati tugende turagenda noneho duhura n'abantu babaga mu mazu yo hakurya y'umuhanda hakuno mbese abari muri senide bose duhurira ahantu hamwe barongera bakora ya sisiteme yo kudushyira ku murongo ariko noneho abafite imodoka bazijyamo batwara n'abandi abarwayi abatwite mbese abantu ubona bari vulnerable ngo nko mu masaha 8 nibwo twatangiye urugendo ntabwo tuzi aho tugiye ntituzi inzira ariko bari baturi imbere batwereka ubwo heka umwana mutoya umukuru ndamwambika neza ibintu bishyuha mufata akaboko ndavuga nti ntabwo nongera ikirenge cyari cyarakize narabonye kamba mbiri nambaye inkweto nyine turagenda muri iryo joro imodoka zagendaga zidacanye amatara turagenda twari benshi bikabije turagenda noneho hakabantu tugera tukanyura ku mirambo yabyimbye turagenda tugeze tumaze kugenda nk'amasaha nk'atanu umwana mukuru atangira gusinzira ubwo murumuna wanjye nawe yari ari ahandi hantu sinzi inzira yari arimo twari kumwe ariko ntamureba nta mbese twagendaga ku murongo utavuga ngo nkurikiranye na kanaka tugeze ahantu habaga hari akayira nta nubwo ari umuhanda hari aho twanyuraga hari akayira imodoka zikanyura mu mirima hananyerera uwo mwana atangiye gusinzira ndabigenzane nuko bigeze aho tunyura ku muntu wapfuye iranya ndamukangura ndamubwira nti do urabona uyu muntu nongera gusinzira aragufata akagura agasigarane ibitotsi byahise bishira n'ubu njya mbimubaza akambwira ati simbyibuka nkavuga nti Imana ishimwe ubwo utabyibuka sinari kuzagukira turagenda bwagiye gucya mu gitondo tugeze mu masaha 10:30 saa 11 twagiye kubona tubona tugeze ikabuye ikabuye hahandi hariya abahinga ibisheke tujya mu tuzu tw'uruganda tucyaho abandi bajya hanze icyo gihe batubwiye ko deja inkotanyi zari zarahafashe nta kibazo cyari gihari turagenda ariko ubwo hagati aho tukiri mu nzira
uwo umwana wo mu mugongo arakanguka akangutse ndamwururutsa mu icyayi muha ku cyayi uwo nari ntwaye niwe wabanje kuvuga inyota mu icyayi arangije kunywa arasheka ati reka icupa nditware ndarimu tugeze imbere riramucika ararimena yababa we ndavuga subuntu ibi bintu ndavuga ariko ntakundi ngira imana wo mu mugongo akangutse ntiyarira turakuyumvaga nyine atazi ibyo ari byo turakomeza turagenda ubwo twageranye aho mu gitondo twirirwaho ariko hagataho inkotanyi zitangira kuzana amakamyo bati tugomba kubajyana ibyumba hano mumaze kuba benshi cyane batangira gutwara abantu uwo munsi batwara abantu umunsi ukurikiyeho batwara abandi ariko ubwo babanzaga abafite ibibazo noneho bageze aho bati ubu tugiye gukurikizaho abafite abana ubwo umunsi wakurikiyeho niba ari uwa kabiri niba ari uwa gatatu sinibuka nibwo saa kumi n'ebyiri z'igitondo twuriye ikamyo badushyira mu ikamyo ubwo baguterwa bakagushyiramo yari ibikamyo binini cyane bakajya baguhereza umwana bashyiramo bampereza n'abana tujyamo ndibuka ko twageze hari hakiri kare cyane twageze ibyumba mu mujyi saa kumi n'ebyiri amakuru arimo kuvuga ndibuka ko byari ku itariki 28 z'ukwa kane sinaherukaga kumva radiyo numvise radiyo numva amakuru mpita numva umunyamakuru witwaga Louise Kayibanda avuga ngo ubu ngo ingabo z'u Rwanda zihagaze neza ngo ubu inkotanyi ngo zirakontrola umujyi nako ingabo z'u Rwanda zirakontrola umujyi wa Byumba kandi deja arimo turi ndavuga niyo bya bindi byose kuko twajyaga twumva n'ibinyoma iyi ngo ingabo z'u Rwanda ngo uwo mujyi wa Byumba ngo nta kibazo urimo ngo nizo ziwufite ndavuga saa turi si Byumba ariko mpita mbona ko ari ibinyoma ubwo rero batugejeje aho bakomeza kugenda bazana abandi bantu nza kubona na murumuna wanjye n'abandi twabanaga ubwo tujya mu mashuri hari amashuri y'abahungu ya groupe scolaire hari amashuri y'abakobwa ari abitaga sociale hari amashuri y'imyuga mbese ibyumba hari agace karimo amashuri menshi njyewe ubwo naragiye njya aho hantu hari amashuri y'imyuga hari ntabwo hari kure y'umuhanda cyane nyuma uwo murumuna wanjye n'abandi bakobwa twabanaga hano muri Saint Andre baraza basanga aho nafashe turongera turabana nk'uko twabanaga muri Saint Andre igice kimwe turahabanye ariko wa mudamu hashize iminsi mike wa mwana wagwiriwe na rukarakara arapfa arashyingurwa mudamu nawe akomeza kwivuza tuguma aho ngaho baduha bashyiraho iminsi yo kujya bajya kuduha ibintu bakaduha amavuta bakaduha umuceri abana bakabaha amafuto bakoreramo amasupu mbese umuntu atangira kumva umutekano ugarutse atangira kumva abaye umuntu atangira gutekereza turahabaye kwa kane kurashira kwa gatanu kuraza mbese ukajya wumva aho abandi amakuru y'ahandi ukayumva nk'amakuru wowe wumva deja waramaze gukira ubuzima buragaruka ubwo mu buhunzi ariko kame mukabuzi ko nta uri buguteme nta ukugendaho nta ukwirukansa mbese ukumva ko uriho nunapfa uzapfa nk'urupfu rusanzwe ubwo naje kugira ibyago ndwaza umwana uwo muto ararwara pe arwara diyare baratuvuraga nkajya kwa muganga bakampa imiti akoroherwa akongera akayirwara arananuka ndavuga nti uwe nawe abantu benshi barahapfiriye nawe sinzi ko nzamucyura niba tuzamutunga mbese noneho ubwo hari baduhaga imiceri bakaduha amavuta bakaduha ibishyimbo bakaduha amafu dukoramo amasupu y'abana hakabwo umuntu aza akaguha amata undi akaguha isukari mbese abantu bafashanya gutyo ubwo bajyaga baduha rero n'ingano ingano zidatonoye noneho izo ngano zidatonoye tukaziteka nk'uteka umuceri tukazirya nyuma
kwa muganga baza kumbaza ibintu umwana arije ndababwira baza gusanga ngo ari zongano zamukomeretsaga ubwo nafashe gahunda y'iki yo kujya none nirwa muhetse utu tugufa twahoraga tubabara kubera guheka umwana mukuru yarananutse nawe mushyira mu mugongo mara nk'icyumweru mbona arakize noneho izo ngano nzigizayo ntiyongera kuzirya dukomeza ubuzima nyuma nza no kugira tuza kugira noneho chance nari mfite murumuna wanjye niwe mutoyi wacu yari umunyeshuri yigaga Rwamagana muri infirmiere ubwo rero jenoside yabaye ari ku ijuri muri stage ubwo barabaho umubikira wa barabahungisha bageza aho bagira aho bahura n'inkotanyi zirabagarura noneho zibashyira mu kazi urumva barabaganga giye kumva numva barambwiye bati murumuna wawe ariho nawe baramubwira bati abantu bari Nyamirambo benshi bari hano nyuma baza kumurwa bishya turabonana turishima ndavuga nti turungutse tubonye undi muntu turakomeje nyine tubayeho muri ubwo buzima noneho biza kugera n'igihe menya ko hari nabandi bavandimwe bariho bamwe bari barahungiye ikabuga baza no kutureba bamwe icyo gihe nibwo nashoboye kugira nk'akantu kameze nk'amarira ariko gakeye babonye kuko ubundi numvaga ari jye mukuru warokotse numvaga ari jye ibintu byose bireba gize Imana mba ndababonye ndavuga nti mbonye n'abandi bakuru nibura tuzaba turi kumwe hanyuma bigejeje hari nko mu kwa gatandatu mu bantu twari ibyumba hari abantu benshi cyane hari uriya mugabo witwa Nsengimana Joseph twari tuziranye arambwira ati rero ngiye kujya I Nyamata mbonye imodoka ngiye kureba ndavuga nti genda aragenda aragaruka agarutse mbimenye ko yagarutse ntajya mubona nkamwihisha numvaga ntashaka kumva ibintu ambwira yaza no kunde yaje kundeba mu rugo rimwe ndamubonera kure ndihisha nyuma nza kugira ibyago tuza guhura ati naraje ndakubura ntiyari ku cyo gihe ubwo numva nayo nabaye nk'ikinya numva amakuru ari bumbwire arambwira ati mfite mukuru wanjye utuyeyo ati mukuru wawe ariho n'umugabo wariho n'abana bariho ariko ntugira undi muntu mbaza arigendera ndaceceka nyine ndavuga nubwo papa na mama barapfuye ndicecekera na murumuna wanjye we ndabimubwira ntitwahuye ndamubwira ibyo yambwiye ati ubwo nibyo nyine noneho kwa gatandatu urumva kumaze kurimo gushira batubwira ubwo urumva imirwano yari yarakomeje ahandi kwa karindwi gutangira baza kutubwira ko barimo kurwanira muri Kigali bakajya baduha amakuru nuko baza kutubwira bati Kigali yafashwe bati Kigali nayo bayikuyemo baza kutubwira bati yavuyemo neza ku itariki enye batangira kutubwira rero bati ubu no kwitegura gutaha noneho ntangira guhangayika urumva niberagaho numvaga tuzabaho tugatungwa nibyo numva tutazasubira ku kazi numva nta abana bataziga nta kintu natekerezaga baratubwira rero bati noneho ubu no kwitegura muziye gutaha noneho harabajyaga baza kurwana ngo inaha bakavuga amakuru cyangwa se n'abantu barayihimbiraga bati Nyamirambo nta nzu n'imwe ihagaze zose ziri hasi habereye imirwano noneho ngatekereza nti se ninataha tuzaba hehe tuzabaho noneho abantu batangira no kubacyura njyewe ndavuga nti ku mutima ariko ntawe nabibwiye nkumva sinzataha ndavuga nti buriya nzigumira ibyumba ntaho nshaka kujya baratangira bacyura abantu abantu babonaga hari abishimiye gutaha ariko njye numvaga ntabishaka ko numvaga ntaza ahantu ngiye bigeze aho baza ku ariko ubwo bakaza no kudusansibiriza bakatubwira bati nta kibazo n'ufite inzu yasenyutse ndababwira nti njye ntaho nzajya kuko iwacu harasenyutse bati saa ko ari amashuri n'ubundi ugomba kuhava bigeze aho umuntu umwe araza aravuga ati
mugomba kwava kandi nzaza mbatware dere musigaye muri bakeye buse hano muzahaguma bigende bite mbibwira abo twabanaga nti rero hari umuntu wavuze ngo azaza dutware mureke dutahe ati nibyo kubera ko umuntu ntiyatekerezaga wumvaga ubwenge butari kugiye uwo muntu aratubwira ati mufate amajerekani mushyiremo amazi amazi ntiyari muri Kigali twari tuyafite amazi amajerekani baduhaye mufate ibyo kurya mufite mufate n'inkwi muzi icyo muzacana mufate ibikoresho babahaye byose mu bifunge ejo nzaza igeje nka saa tatu araza ubwo bakobwa twabanaga n'abakobwa batanu n'umugabo umwe wari ukiri muto ariko n'abo badamu avuga nti nimuze tugende ubwo tuba tugiye mu ikamyo n'abana ubwo baduha amabiswi hari hari amabiswi batangaga niyo mpamba twafashe turaza ariko nyine numvaga nta bwenge mfite natekereza ntazi ibyo ari byo turaza tugera za Kacyiru ubona nyine Kigali igendamo imbwa igendamo umuntu umwe babiri ariko imbwa arizo nyinshi tugeze Kacyiru uwo muntu aratubwira ati rero ubu ni ubwa gatatu nje ariko abantu benshi baje bata bajya za Kimihurura mu Kiyovu niho hantu hari abantu begeranye bahari ndamubwira nti urabizi reka tubanze tujye I Nyamirambo tujye kureba iwacu ukuntu bahashenye atariko murafata inzu hano nti reka tujye I Nyamirambo mbere na mbere ndumva ibindi mbitekereza nyuma anyura n'ahantu amazu urumva yabaga afunguye yarangaye akuramo intebe ataho umugeni muzi ko bimeze mutwara izi intebe tuzishyize mu modoka turaza tugera kuri uriya muhanda hariya kuri kaburimbo turamanuka hari imyanda myinshi cyane impunzi ngo zabaga hano niho zitumaga hari hateye ubwoba turaza tugera aha ngaha hari hariho ka portaye keke kudutwuma hariho n'imiseke dusanga hararangaye turinjira turaza turareba dusanga amasasu yarabomaguye ahantu hose imiryango irarangaye twinjira mu nzu dusanga nta kintu na kimwe kirimo hano yo hepfo turinjira nta kintu na kimwe n'ibitanda nta na kimwe cyari kirimo dusanga nta kintu kirimo ikintu natoyemo muri iyo myanda yaririmo n'agafoto ka mama ka pasiporo niko nashoboye gutoraguramo ndagafata turaza tugera muri iriya nzu umusaza wacu yabagamo ikintu twasanzemo ni garderobe banze yarabananiye hari turahareba ukuntu hameze mbwira uwo mugabo wari utwimuye nawe mbwira nti urabizi nti ndaguma ati hano se nta bantu batuye oya ntabwo mvanga ndaguma ibintu turabipakurura nabo bandi twari kumwe abenshi bari abana b'abakobwa n'umudamu umwe wabatirishije umwana icyo gihe nta wundi wari kuvuga ngo ndajya iwacu kuko hari hakinameze na nabi bose bahita baza dutangira kuba hano ariko ubwo hari na matora twaryamagaho nayo twari twayizanye mbese tukiyarandura tukayitambika ku buryo turyamisha pariti zo hejuru tugumye hano bakajya bajya kuvoma Rwampara twari twarazanye ibintu byo guteka ariko abantu hagendaga abasirikare kame ukumva ufite umutekano n'inzara ukumva nta kikubwiye ukarya dukeya turicaye tubaye aha ngaha noneho abantu batangira kujya basohoka bakajya kureba hanze uko ibintu bimeze abandi bantu bamenya ko twamaze kuza bakajya baza kutureba kubera ko aha hari iwacu kuva kera papa yahatuye yahaje kuhatura aje mu kazi mbere ya 59 urumva abantu bahunze 59 badusize hano abenshi bananyuraga hano ariko njye nari ntarabaho nari ntaravuka noneho twari dufite urugo rw'imiyenzi abantu bavuye he za Burundi nahe baraza tugira imana batura hafi hano I Bugande noneho abantu bakajya baza
bagahagara hariya nyine warebaga urebeye ku miyenzi ngo yo ngo ahantu ngo hari hatuye umusaza witwaga Sengati kera ngo agomba kuba ngo yarapfuye kubera ukuntu abantu nari mfite sinzi ukuntu nari meze nkabareba nk'abihorera sinavuga nti ndi umwana wabo nicecekera bakabivuga mbareba mbumva nari narabaye nk'ikirage urebye tugaceceka nyine hanyuma ariko abantu bakajya baza kutureba abafite ikintu bazanye bakaduha nabo basirikare bakaza ese mubaha muri bangahe ubonye ikintu azana akatuzanira tubayeho ubuzima bona bugenda bugaruka abo bakobwa noneho twabanaga batanu bagenda babona babona famiye undabona umubyeyi we undabona mukuru we mbese bagenda babona za famiye hanyuma n'uwo mudamu twabanaga ahita ajyana na muramukazi we nawe bajya mu nzu bari batuyemo dusigara turi bakeya ariko n'abandi bantu bakajya baza tukabacumbikira mbese abantu icyo gihe babanaga mu buryo bushoboka bwiza noneho ubuzima ariko ubona butangiye kugaruka ndwaza umwana mukuru hariya hari ivuriro hitwa kwa Nyiranuma njya kumuvuza yararwaye malariya baramuvura nta mafaranga naki bakakuvura ubuzima buratangira bati noneho mubeho ntabwo mugipfuye nta kibazo ubu mutangira ubuzima ariko njye nkumva umutima uracyameza ukuntu ntazi nkavuga nti byari byo byose abajya mu mujyi bakajyayo umukozi twari kumwe yaragiye ariko nibonera undi gutyo bavuze ati ndashaka kwibanira nawe nti ngwino ariko sinzaguhemba urabona ko nta kazi turagumana tukadufashanya ibyo mu rugo ariko ubuzima ukabona buragenda bugaruka kandi abantu bakaza bakaguha icyizere bati ntabwo ntawe uzongera kugutema ntawe uzongera kukwirukaho tubaye aho ngaho bageze aho bata amashuri azatangira noneho aho nakoraga baza kumpamagara hari ubwo mukwa cumi batuzagaruke ku kazi nakoraga kuri station ari gerante umugabo waho ndamubwira nti oya nti nta kazi nshaka arashoberwa nyine icyo gihe hari umuntu yakubwiraga ibintu ukamwihorera ukamugenza gahoro nawe yaranyihoreye mukuru wanjye nawe aza kundeba ndamubwira nti barambwiye ngo ku kazi ntari kundumva nta kazi nshaka nari nako nshoboye baranyihorera ariko ubwo hagati aho nko mu kwa cyenda imodoka zaratangiye kugenda naravuze nti ese ubu nzicara aha ngaha mvuge ngo umugabo wanjye yarapfuye ntiyapfuye ndavuga nti reka njye ikibungo imodoka z'abasirikare zatwaraga abantu ku buntu ndagenda ndari rwamagana ku babikira b'aba Bernardine ba Micumbi icyo gihe mparara ameze na nabi urumva bwari ubwa mbere ndayahandi hantu nyuma ya Jenoside ndaye kubiri n'abana ndibuka ko narose mama ngo andeba nabi anambwira ngo kuki nasize abana sinongeye gusinzira ndabyuka mbona indi modoka y'abasirikare ngeze ikibungo hari muramukazi wanjye warokotse ndagenda mbanza njya ku ahantu twari duturanye kuko muramukazi wanjye sinzi aho yari atuye aho twari duturanye ndagenda kuko bo ntabwo bari mu bicwa ndagenda umukecuru habaga akimbona mbona araturitse ararize ndavuga nti nubwo amakuru ndayamenye ntacyo nirwa nanamubaza nuko ambwiraho utuntu dukeya ko bamwishe ambwira ko bamwishe ku itariki 14 oke nurakoze ndagenda bajya kunyerekaho muramukazi wanjye wa yaratuye nabo bankubise amaso bararira ubwo nanjye nyine urumva nararize ariko mpita nikaruma nta n'indi zindi nkuru twavuze turaraho bambaza gusa abantu uko bameze mbese hari ikintu nari ndwaye ikintu kitwa guceceka bukeye mu gitondo ndababwira nti reka njye kureba abana ubwo nyine narazindutse njya kubareba ndongera ntega imodoka ariko noneho mbona iri direkite ingeze inandaza noneho baho nk'ikiragi gutyo nibwo bambwiraga akazi ndakanga nibwo bambwiraga ku ikintu cyose nkumva singishaka nkamenya ko abana bariye nkamenya uko babaye ariko
nkumva nta kindi kintu ushaka. Ariko byageze mu kwa cumi na kumwe, urumva abana bari batangiye gusubira mu ishuri. Ndicara hariya mu nzu, numva sinzi nk'ikintu cy'igihugu kivuye mu mutwe. Numva ntekereje ko abana baziga, numva ntekereje ko nzakenera kubagurira umugati, numva ntekereje ibintu byinshi cyane. Numva ubwenge burasa nk'ubugarutse, numva ku kazi nibutse ko baje kumbwira. Ubwo hari nk'itariki ya mbere hari konje, umunsi w'abatagatifu kwa cumi na kumwe. Itariki ya kabiri ndasiba, itariki ya gatatu ndagenda njya ku kazi, ndababwira ngo nje ku kazi. Baragira bati nta kibazo, akazi ndagatangira ndakora. Icyo gihe ndibuka ko barambwiraga bati gutaha cyangwa kujya kurya, nkavuga ntoya nta nzara mfite. Narakoraga kuva mu gitondo kugera nimugoroba ngatahira rimwe. Ikintu cyaje gutuma ngenda ngarura ubuzima usibye abo bana, natekereje icyo nzamarira. Nagendaga mbona n'abandi bantu bameze nabi kundusha. Umuntu akaza akavuga ati ababyeyi banjye barapfuye, abana banjye barapfuye, umugabo wanjye yarapfuye, abavandimwe barapfuye. Noneho ubwenge bugasubira kugiye, nkibuka ko njye mfite abavandimwe, nkibuka ko mfite n'abana. Nkavuga ni kamemu njye mfite icyo murushije. Noneho ntangira kumva ubuzima buriho. Batangira kutubwira bati mujye ubwo abana biga nta kibazo muzagira, ukagenda mu nzira ukumva nta bwoba ufite, ukagenda mu nzira ukumva nta uri buguhagarike. Noneho ubuzima bugenda buza baguha icyizere, bakubwira ko noneho bazanakuvuza n'urwara, bakubwira ko noneho igihe hatangiye ibintu byo kwibuka byo umva ugize ikintu batumye noneho utekereza. Twasubiye mu kazi, abana bajya mu ishuri bariga, umuntu akaba atarasubirana neza, ariko ukumva hari amahoro, ukumva nta kwirukansa, ariko ugifite yego ibikomere ntibyari guhita bishira ako kanya. Noneho hatangira ibintu byagiye bitufasha cyane, gutinyuka kwibuka, ukavuga uti ibintu uko byagenze, ukaba ufite droit yo kubivuga, bakaguha n'uburenganzira ukabivuga uko bimeze ababishoboye. Yego, hanyuma noneho ikindi naringiye kukubwira ni uko gutinyuka kuvuga ibintu byabaye n'uko byagenze mukanabyibuka. Nibutse kera ntabwo byabagaho, abantu marigre ibintu banyuzemo byose ntabwo byabagaho. Ndibuka ko twajyaga tubaza nk'ababyeyi bacu, ko twari bakuru twebwe, ukabaza nka papa ariko ubundi kuki muhora muri menase, bahora baba ahantu hose. Kuko njye ndabyibuka nko muri 73 nari muto, ariko ndabyibuka babirukana mu kazi, abantu bahunga, twe ntabwo twigeze tugenda, hari abagiye baragaruka. Noneho ibyo bintu byose ukabiteranya ukabaza uti se kubera iki buri gihe bihora bigenda bitya. Ariko umubyeyi ntabwo yashobora gutinyuka kugira icyo akubwira na kimwe, ntacyo yashobora kukubwira. Yaracecekaga ntanakubwira ati byagendaga, yaracecekaga ku buryo hari murumuna wanjye umwe we wajyaga avubwira papa ati hari ikintu mugomba kuba mwarakoze muduhisha, ati kubera icyo utakitubwira, ariko akatwihorera. Ubwo rero noneho hari igihe cyageze nyine inkotanyi zaramaze gufata igihugu, umuntu akavuga ibintu byamubabaje, akavuga uko byagenze, akavuga be uko bapfuye, mbese ukavuga ikikuri ku mutima ugatinyuka ukavuga. Icyo kintu rero nacyo cyafashije abantu cyane kumva usa wisanga, mbese usa nk'ubohotse uvuga ibintu uko biri. Noneho wakwibuka nanone ariko abantu ukuntu bapfuye byaragenze gutyo, nanone waba urimo kubivuga ukibuka ko ibyo bintu batabikubwiye batari bafite iyo duruwa, ukumva agahinda karakwije.
tikuki boba apfuye iki gihe batarashoboye kubona aya mahoro batarashoboye kubona ibi ngibi byose ariko kabemu kavuga uti ngiye ndiho mfite abana dukomeza kugenda ngiye ikintu cyagiye kimfasha cyane kigatuma numva nkomeza kubaho bo ari icya mbere cyo ni leta nziza yaduhaye uburyo bwose bushoboka bwo kutubeshaho ngo batwibagize n'ibibazo twagize ariko noneho personnellement kubona abantu bari inyuma yanjye umuntu udafite aho aba ngiyewe ibya ibyitwaga ibyanjye byose byari byarashize ariko ngira imana ngira iwacu ho haba hakiriho ukabona undi ntaho afite aba nta mubyeyi nta mwana mbese hasigaye ahagaze atya kandi ukabona ariho ukavuga uti se ngiye kukibe kubera iki ntabaho rero baradufasha bagenda badusana mu buryo bw'umubiri mu mitima abana bariga barabarihira noneho bageze muri segondere akarusho babarifarije razira barihira bazana ibyo kubavuza ukajya ujya ahantu utikanga ubundi kera wajyaga ahantu ugashaka naho uhisha isura yawe ukayibura kuko bahitaga bakubona ndibuka rimwe nkiri umukobwa nigeze gukora ahantu hitwa Iririma ariko buri weekend ngataha i Nyamata iwacu nigishaga muri serayi yaho amashuri y'imyuga bisi yanyuraga yavaga ikibungo niba mbyibuka ikaza ikanyura mu kigo cy'abasirikare gako hagati hari bariyeri y'igiti kuri iyo bariyeri barahagararaga bakareba ama identite y'abantu bose noneho baza kureba ama identite yanjye barayibona hari handitsemo tutsi barambwira ngo ninsohoke umutima urambwira uti ntusohoke nushaka bakwicire muri iyi bisi babaga ari abasirikare bafite imbunda ngumamo twamaze nk'iminota 15 abashefu babo hari abasirikare ubwo bacungaga ko abashefu babo baza babonye hari bibaza ikintu iyo bisi yabaye kuko nayo nanze gusohoka kontrolera ati matike yanjye ni nayo ngo nayiguze abasirikare bati sohoka ntisinsohoka bageze aho baraturekura kubera ko barebye idatite noneho wakwibuka ibyo bintu mwabayemo wareba ukuntu abantu bagenda nta n'ukwitayeho kubaza ngo uri iki uri iki ukavuga ukumva umutima wawe uriruhukije ukavuga uti koko ntawumbaza ngo ndi iki nta ureba isura ngo anshire ukumva nyine ibintu bigenze neza ubwo rero twarakomeje ubuzima buraza abana bariga barabarihira bagera no muri kaminuza bwa abana banjye bararangije kwiga bose barangije kaminuza ese ubuzima bwaragarutse ntabwo wakwibagirwa abawe wabuze ntabwo bishoboka ariko ubabitse ahantu ku mutima ariko niba uruzi ko uriho uzi ko abawe bazabaho uzi ko nta kintu bazimwa bagifitiye uburenganzira uzi ko ntawe uzimwa ishuri yagize amanota bya bindi byo kwemererwa nta bikiriho ni ukwerekana ubuhanga bwawe ufite ubwo rero ikintu kishimisha izo nkotanyi zaturokoye zikaba zikinadukurikirana mu buzima bwose busanzwe umuntu agira akabura ikintu avuga akumva biramurenze ukavuga uti imana ihemba abantu bagize neza niyo ishobora kubahemba ikurikije ibyiza bakoreye abantu kwitwa ko ari umuntu gusa akavuga ati ndagukorera ibintu byose wowe ntacyo ushoboye ntacyo kuko twari twarabaye wari umeze nk'ikinya abantu bose bumvaga bari mu kinya ibintu byose bakabigukorera kugeza aho ubuzima bugarutse kugeza aho wongeye ukabaho kugeza aho wongeye ugaseka nta wari ugiseka kugeza aho noneho na wa wundi wari warakugiriye n'abagaruka nawe bakamwakira mukongera mugaturana hariho ibintu utekereza ukumva ni ibintu bidasanzwe ukumva birakurenze avantage ufite wowe wicwaga n'uwicaga akaba arayifite ikintu cyose ukaba uzi ko ukibona ari uko ukimerita wakiruhiye ntuvuge ngo uzicara kubera ko uri uwa kanaka ukibona oya wakikoreye wakigeze
bukimerita urakibona ibyo bintu rero bituma noneho umuntu cyagiye yifuzaga kuba atakiriho wumva nta ubuzima ntago ubufite ugeraho kumva noneho kubaho ni byiza kubaho ni byiza kubera abafite aho bakugejeje ukabona abo bana barokotse ari impinja ukabona babaye abagabo ukabona babaye abagore barashatse bagize imiryango ibyo bintu urabireba ukumva ukumva uranezerewe ugashima ukora neza mbese ugashima wumva ukunze n'ubuzima kugomba kubaho ibyo rero nabwira rwose ubuhamya ni burebure ariko umuntu agerageza kuvuga ibice bishoboka ndumva uko ubuhamya bwagiye bukurikirana imana yagushoboje kuko izo mbaraga zo kubasha kuvuga ubusanzwe ubundi buhamya ntabwo umuntu abasha kuba yakibuka iyo nkuru hari umubyeyi watanze ubuhamya turi i Nyanza ya Kicukiro aravuga ati hari igihe tuvuga ubuhamya Nyanza ya Kicukiro hiciwe benshi hagiye n'abake baharokokera hari igihe rero umuntu aba yaratanze ubuhamya muri 2015 undi yabutanga muri 2020 ukumva hari icyo atavuze kimeze nk'icyo wa undi yavuze atariko ntihakagire utuveba ntabwo twicwaga ntabwo batwicaga tuzi uko tuzarokoka ngo tubare inkuru bati rero tuba tugerageza kandi turabikora rero nawe wageze ubutwari bukomeye kandi Imana ishimwe ko nyuma y'urupfu haje ubuzima icyo nashaka kugira ngo ngarukeho reka mpere ku bana subira inyuma ndagera subira inyuma gatoya kuganira amateka ya jenoside yakorewe abatutsi nyuma y'imyaka 2026 haba harimo urugendo abana ubu ngubu ese bitwa bande ni abahungu n'abakobwa n'umuhungu n'umukobwa abana bawe mfite abana nakubwiye ko ari babiri twari turi kumwe icyo gihe ni nabo ngifite umukuru ni umukobwa yitwa Amandine Impundu ukurikiyeho ni umuhungu akaba yitwa Arthur Musonera barashatse cyangwa ba oya ntabwo barashaka baracyari ingaragu bombi yego gureka nsubira inyuma n'ubundi mpereye ku bibazo bisa nk'ibisoza ubuhamya 1992 habaye igerageza rya jenoside abatutsi baricwa i Nyamata wari ukojejeje no kuri ruriya rugero rw'ukuntu bagutoteje biganisha no kuba bari no kukwicira muri iryo shyamba ry'igako cyangwa se bakanahagufatira ku ngufu viore nta kindi kintu kibi wowe ku bwawe cyakubereho bugesera burazwi umututsi yaratotejwe bikomeye nta rundi rugero cyakubangamiye muri iyo myaka ya 1994 hari nk'utundi tuntu tubiri nibuka hari musaza wanjye wankurikiraga nawe bamwiciye Butare yakoraga ku Gikongoro ndibuka 1993 yakoraga ku Rushashi yari direkiteri wa gereza ya Rushashi bigeze rero kwenda kumwicira mu nzira yakijijwe nuko yari azi aho hantu kuko ndibuka ko yaraje aratubwira ko abafaransa bari bari muri kariya gace ari bo bamwatse identite barayireba ngo barabwirana ngo enemy umwanzi ariko ikintu cyamukijije indi modoka yari iri aho hafi y'umuntu wakoragaho wari wahaje muri ibyo bice yashizemo esansi hari ahantu bari bamwicaje n'abandi bantu ngo baravuga ngo nindi uzi muri aka gace aravuga ati ngenda ahazi niho ntuye bamuha akajerekani aragenda ngo agiye kubagurira esansi
yagiye agera ku muhanda agiye ahantu hari sitasiyo abona imodoka y'ikamyo y'abasirikare arayurira nibwo yatashyaza hano arabitubwira icyo kintu cyankozeho cyane ku buryo bamaze no ku na nyuma twaramenye ko yapfuye icyo kintu nicyo kintu ntibagiwe hari ikindi ubwo tumaze gutura ikabuga nako ikibungo korera inaha uko nakubwiye ko nabanje gukorera inaha mbere y'uko jenoside igera ngiyeyo ari samedi narakoraga nkageza saa sita ngafata imodoka ijya ikibungo nkazagaruka ku cyumweru twageze ikabuga ikabuga hari ahantu hari interahamwe nyinshi cyane nyinshi bikabije twari utumini bisi twatundi dutoya nicayemo ahantu ku idirishya tugeze ikabuga interahamwe zarushaga abasirikare imbaraga baraduhagarika bazenguruka batezenguruka minibisi barambona umva hari icyo gihe kiri mu bihe nagize ubwoba ntigeze ngira kuva nabaho noneho batangira gukubita ku madirishya ngo nibankuremo noneho ngiye ndavuga nti umunsi wanjye wageze baranyicira hano ikabuga burya rero niyo wabyaye ikintu cya mbere utekereza n'abana tekereza abana b'impinja ntekereza ko bagiye kunyica barakomeza barahonda noneho nari mfite agatambaro ndakitwikira kwa kundi witwikira ugasigaza akantu gatoya gutya ariko ku buryo izuru ndihisha nditwikira barakomeza baza barahonda umushoferi yari mwene wabo kuko yataba mwene wabo ntiyari kubacika ariko umushoferi akaba yari uw'ikibungwa nzi aravuga ati mureke twihuta sinzi ikintu yabahaye niba ari amafaranga niba ari iki baraturekura turagenda ariko icyo gihe nageze ikibungo ntazi aho njya mbibwira umugabo wanjye noneho ananirwa kumbwira atakazi uzakareke aravuga ati se kuko ahantu hose byari bimeze nabi icyo ni ikintu nacyo ntazibagirwa cyanteye ubwoba cyane cyane kubona abantu icyo gihe babaga bafite imisatsi idasokoje basa nabi bafite amaso atukura mbese ubona bafite ukuntu basa bidasanzwe icyo kintu nacyo cyangumyemo mu mutima wanjye hari ahantu wavuze ubwo nsubiye ugitangira ubuhamya wavuze umuntu witwa Kigingi warashishishaga wari ufite imbunda hano muri Nyamirambo yego Kigingi yari muntu ki bo Kigingi mbere yari umukarani hanyuma nyuma sinzi ukuntu yaje kujya mu nterahamwe uzi ko interahamwe uwajya amagama akaba afite amakare akaba afite imbaraga akaba azi kuvuga cyane bahitaga bamushyira hejuru bakamuzamura ubwo rero bamuhaye imbunda ahatangira ngo baramwigishije nuko ayirashisha ariko yirirwaga irasa ariko mbere yari umukarani ku buryo twari twarafashe ijwi ryayo iyo yarasaga twamenyaga ko ari Kigingi urashe ariko ntabwo yigeze aza ngo tumubone ariko yabaga ari hariya hari ahantu watubwiye nibuka ntabwo nibuka neza icyo wari ubivuzeho wavuze izina Mireye Mireye ni ako kana babatije turi hano haruguru niko kana kabatijwe icyo gihe Mireye se n'umuryango we bariho byaje kugenda bite ubu bimeze bite Mireye rero nabo bagumya hano dukomeza ubuzima turakomeza turabana na mama wa Mireye aza kubona akazi arakora ariko nyuma baza kujya hanze y'u Rwanda baragenda n'abo bana be hanyuma baragenda babe numva bambwiye ko yanashatse hariyo ngiye agashaka abana barakuze ubu bigeze no kuza kudusura baje n'aha baraza baradusura na murumuna we ubwo nyina wa Mireye yari afite ako ka Mireye anatwite donc jenoside yaba nko mu kwa munani mu kwa cyenda niho yabyaye ubwo afite abo bana babiri nyine bariho babayeho bameze neza padiri wabatije Mireye ntekereza ko atari cyo gikorwa cyiza yari akoreye abatutsi bahahungiye
yari umututsi yari umuhutu yari umu we biti ese ubu ngubu byarangiye gute aracyabaho oya padri nkeka ko ntabwo numva atari umututsi kuko yaza kuba umututsi baba baramwishe no kugira ngo baze kutwica hariya bari urumva bari babonye bahasora bahora abantu kugira ngo bamenye aho bari aho turi baje bamushoreye n'imbunda bamuzana aho ngaho hanyuma baradutwara nyina bireba ariko icyo naje kumenya cyo nuko abari bashoboye guhungira aho aba bo nabo bararokotse bo yarabagumanye kugeza hari mu kwa gatandatu inkotanyi ziza zigera hano hafi bari bakirimo ko ntabwo bari kubona inzira banyuramo urumva tugenda twe ntabwo twari tuzi ko hari abantu abantu bari bihije ku buryo ushobora kuba uri muri kiriya cyumba utazi ko kana kari mu kindi ubwo rero nyuma yaho yarakomeje ayobora hano ariko nyuma baza kumuhindura bamwohereza kwiga ubuyiga hanze ntabwo ari mu Rwanda ariya muri Saint André aho hari ahantu wavuze inkotanyi zabatondesheje umurongo kugira ngo babasoremo babarokore babakure ubu hari iki umuntu agiye wahamenya cyane ndahazi ubu hari iki ubungubu ubu ni amashuri haracyari amashuri ruvu hashobora kuhakiri nanone dorutwari na kuko muri ayo aho muri izo dorutwari zubatse ahantu hagati mu kibuga n'izo bongeyemo nyuma ubanza bari bamaze kongeraho section ya infirmière ihari donc bituma bongera amadorutwari n'ubu rero harahari ho ni amatafari nicyo kihagaragaza ahandi hose hagiye hasiga irangi ariko aho bagiye bubaka nyumaho ni amazu y'amatafari aho ndahazi twaranahasuye twagiye no ku munsi iyo bibutse baradutumira muri Saint André iyo bibutse baradutumira kubera bariya abana bo muri ARG bari batuzi kandi n'abana banjye niho bize nabo bari muri ARG ku buryo rero iyo bibutse buri gihe baradutumira tukajyayo ubwo rero rimwe twafashe umunsi turahasura buri wese yerekana ati dore aho twabaga dore aho bakana kabihishe gutyo gutyo hari urwo rugendo rwo kuva muri Saint André ukongera ukagenda ukagera za Sonatibe wakongera ukadusubiramo umuntu avuye Saint André kugira ngo ugere Sonatibe ahantu mwaciye twavuye muri Saint André tunyura ahantu hariya hari akantu k'agaparikingi hari ubwatsi bw'inka tumanuka muri ubwo bwatsi bw'inka turagenda tunyura ku muhanda umanuka ubu hari icyapa cyanditseho hoteli cyangwa hoteli Amasimbi turakomeza turamanuka turagenda tugera mu Rwampara tuzamuka iya Gikondo turagenda tugeze Gikondo turongera turatambika tumanuka tugana Majerwa tugeze Majerwa tugera muri kaburimbo ziko kuva na kera hari kaburimbo dutambika uwo muhanda wa kaburimbo kuko hari n'amatara rwose tubona turatambika tugera Rwandex tugeze Rwandex turazamuka tugana Sonatibe turagenda ariko Sonatibe ntabwo twayigezeho twaragiye nge nari ndi mubi nyuma abimbere barakomeza nyine bageze aho baraduhagarika icyo nzige nari ntaragera hariya hari minisante ubu ngubu ubanza twari tugeze nk'hariya auditeri yakoreraga hari niba mbyibuka twageze turahagarara hashira akanya baratubwira ngo turebe aho duturutse turahindukira tumanuka gato hanyuma tumanuka iruhande rw'ikizu cyari kituzuye ariko cyegeranye hari n'igaraje kuko hari icyapa cyanditseho garaje buzizi tumanukaho hari ikintu cy'umukoki barahakitwambutsa duhita tugera mu bishanga ahantu hari imigenda iteyemo ibijumba n'amashu twagendaga tubikandagira twumva ariko tutabona ubu hari iki icyo gishanga sinzi ikintu kirimo icyo gishanga numvaho ntabwo ndahareba ntabwo nzi ikirimo ariko icyo nzi cyo ibikeri byaravugaga byinshi cyane
tusimbuka n'ahantu hari amazi y'imigende turangije icyo gishanga tuzamuka hejuru tuzamuka hejuru ubwo bahita badukatisha batujyana aho hantu hitwaga kwanzirorera ni muri bya bice byo kurara DB ni hari ya hafi rwose niho iyo nzu yitwa nzirorera yari iri mu muri ako icyo gice cyose mugenda hari ikindi kintu ubundi hari amagambo menshi agaruka inkotanyi zabwiraga abo zirokoye ntimuhumure ntimugipfuye muhumure ntimugipfuye hari icyo bongera kubabwira irindi jambo bakomeza mugenda oya babitubwiye hari bakidurokora hanyuma nge aho twagendaga ndumva ntacyo batubwiye ahubwo bari bahangayikishijwe cyane n'abantu barwaye bateruwe noneho urumva ko banarwanye habaye imirwano ikabije ku buryo hari nabo barashemo no kugenda ubwo bagiye tugiye tugana sonatibe ko bavuga ko batujyanye hari ku irebero bahagera bagasanga hari ingabo z'u Rwanda zahakambitse bikaba ngombwa ko dusubira inyuma urumva nta kindi usibye kuvuga abana nibacicike abahetse abana nibabacecekeshe dukomeze umurongo umwe mbese hari bari barimo kugenda batuyobora bagenda batuyobora naho ubundi deja twebwe twari twamaze kumva ko twakize ariko twari dufite abantu benshi bananiwe mugeze hari ya ikondo aho barwaniye nizo ntera hamwe ni naho watubwiye wananiriwe hanyuma bakaguha umusore akabasha gutwaza wa mwana yego wa musore wigeze umumenya ubu ngubu hari amakuru yuzuye naramumenye urumva nahise ako kanya za nk'umufotoye nyuma twageze ibyumba ajya mu gisirikare bose intambara irangiye iriya nyine yo kubohora igihugu baragaruka mu gihugu nk'abasirikare nyuma turabonana na mama we yaratuye hariya hirya ariko nge sinari muzi sinari nzi uwo musore ko mama we yahise atura hariya nuko nyuma araza natura hepfaha ararongora nuko nkajya mbwira uwo mukobwa wanjye nti uwo mugabo yitwa Bosco nti Bosco niwe waguhetse kuko bajyaga banabonana akamubwira ati sha turabyibuka ko naguhetse none usigaye unduta ku buryo nyine umukobwa wanjye yarishimye cyane kumubona kumva ukuntu yamuhetse ku buryo yajyaganye no kumusura rwose turaziranye cyane yego amaso yanyu mureba inkotanyi juste muri Saint André bavuga bati mujye ku murongo amaso y'abasirikare bake wagereranyije n'aba hagati ya batatu na batanu ariko ubona ko muriwe murakorwa mu mutima n'amaso yanyu hari nk'amaso yawe nyirizina hari iki mu mutima umvaga hari kuzamo agaki juste ako kanya njyewe numvaga ako kanya nkibyumva nkinababona nabanje kugira ngo ni inzozi ntabwo nigeze mbyemera ravuze ni reka tugende ariko nkumva ni inzozi ariko noneho ndebye ukuntu barimo kutubwira neza barimo kutubwira fata umwana mbese ukabona ndibuka ko hari umwe wari ufite agatenge ahereza umuntu abona nta kuntu ameze arakamuha ndabona ukabona ukavuga uti ukabyumva koko ubundi inkotanyi twajyaga tuzibona twajyaga tujya muri CND igihe bari barahageze ukazireba nyine nk'ureba filimu ukavuga uti aba ni bo bantu basirikare baticana batavuga nabi batagira rwaserera mbese ugomba n'ibitangaza noneho ubwo baje kuturokora buri wese yabanje kumva ari nk'inzozi noneho ukabareba ariko ntabwo wabafatishaga mu kubareba ntabwo bari abantu bahagaze hamwe ngo barebe bari mu kazi
mu kazi bashyira abantu ku murongo bakura abandi mu mazu bashaka abantu muteruru uyu nguyu mbese ntabwo bafatikaga bari mu kazi ka kandi ntabwo wabonaga umwanya wo kuvuga ngo warabarebukebukaga gutyo ukumva gusa nibo ukumva ni nk'inzozi ariko nta mwanya n'umwe bari bafite wo guta kuko urumva basaga nk'abakorera ku minota hari abantu twaganiriye ubushize turi mu Bugesera Bugesera bw'iwanyu twahamaze hafi nk'ibyumweru bibiri ubu Bugesera bwose nabufashe mu mutwe noneho batubwira bati inkotanyi bari bato baratubwira bati twatangazwaga n'ukuntu wasangaga ari umwana w'uruti ruto rwose ubangutse muto cyane ariko twakibuka abasirikare biga ko twabonaga ahangaha ukuntu bari abantu b'ibigiga ati bikadutangaza ntitubyumve neza bato cyane inkotanyi wabonye muri urwo rugendo Saint André Gikondo kugirinda gerikabuye kugira ibyumba inkotanyi mu maso yawe bari bafite irihegara bari bafite igara rito cyane ariko cyane bya bindi ubona n'umukandara waramuciyemo igara rito cyane nta ubona bafite imbaraga ariko utibaza ahantu zirimo kuva kuko wabonaga bananutse cyane noneho badafite n'umwanya nta mwanya bari bafite na muke wo guta iyo yakoraga ikintu yaragusuhuzaga wenda cyangwa se ufite ikintu mukeneye ariko nta mwanya na muke babaga bafite babaga bari mu kazi buri gihe ariko bari bato cyane kandi ntabwo ari taye nto gusa wabonaga ari n'abana bato pe wabonaga nta muntu mukuru urimo muri mu gikorwa cyo kurokora abatutsi bari bahungiye muri Saint André hari aho berekana ko bahavanywe bakajyanwa ku irebero irebero mwayigezeho si mwebwe hari abandi bagezeyo hari icyo ubiziho oya ntabwo twebwe ntitwageze ku irebero urumva groupe ya VF Saint André ntabwo yigeze ijya ku irebero ahise ijya hariya kwanzirorera ubwo niho abantu bamwe bavuyemo wenda bajya mu gisirikare cyangwa iki aba mbere ariko twebwe twagiye tugana mu bice byo kuri iyo nzira batubwiye ahubwo abo uvuga bagomba kuba hari abo bakuye mu mazu ya Beseri babajyanye ku irebero hari noneho abandi bajyanye barimo bavuye hano ku mumena bo bagiye ku irebero ariko bari barabanje Saint André bamwe bagaruka mu mago hanyuma inkotanyi ziza kubatwara mu kwa gatanu zibajyana rebero ariko Saint André yose koleji yose twagiye aho ngaho mugeze ibyumba ngite keya urukundo baberetse ariko nganishe ku bana batoya n'abakomeretse inkotanyi zabavuye ese hiyongeremo abandi bari bafite ubumenyi uwo mwuka wari umeze ute tugeze ibyumba abantu twahunganye bari basanzwe ari abaganga binjiye mu kazi hajyamo n'inkotanyi urumva zari zifite ubwo bumenyi hari niko ntekereza noneho bagenda bafata n'abana b'abakobwa bashobora gukora ako kazi babona mbese bari barabyize cyangwa bashobora nko gutraininga bakabafasha nuko umuntu wabaga ufite ubushobozi bwo kugira ubumenyi atanga muri ibyo yarabutangaga noneho badufata neza mbese ku buryo bushoboka bwose baratuvura noneho nta kuvuga ngo uyu ni uwahehe ngo uyu ndamuzi uje yivuza wese bakamuvura ariko abo twahunganye n'abaje bahadusanga bose bari abaganga bose bahise binjira mu kazi noneho bafatanya n'inkotanyi ese aho nari nagiye numva mu buhamya bw'urwo rugendo rwawe rwo kuva mu rupfu musatira kurokoka kurokorwa nibaza ko utuntu twibanze nari nagiye nandika ahantu dusa nk'aho dushoje reka ngaruke nko ku kantu kamwe kasoza
iyo tuganiriye n'abantu akenshi cyane cyane mu bijyanye n'ubuhamya batinda cyane kuri ubona inkotanyi bo akavuga ati je ni inkotanyi uko yazibonye aho yazamukuye umunota wa mbere gukomeza ndetse na maginga ya nibo batanze umurongo bakinatanga umurongo kubaka igihugu uba wumva wowe igihango ufitanye n'inkotanyi ari ikihe ni kinini cyane ni kinini ibintu badukoreye hari igihe burya hari ibintu bigira aho bivugira ibindi bikakuniranira kubera ko birenze ubwo ibyo nakubwiraga by'igihe barasaga ku itariki 11 turi mu misa batera za katiyusha nakubwiye ko hari urusaku ruteye ubwoba ariko ku buryo uwo mwana wanjye muto yagize ikibazo apfa amatwi amatwi ubwo twaravuje biranga nyuma hari umuvandimwe wambwiye ati hari abantu bavuza abana hanze y'u Rwanda tari kukaba wifitiye nk'itike ukaba ufite impapuro za muganga ngo natangiye amademarishe ko naravuze ese mana yanjye turarokotse none ndokoye n'umwana udashobora kumva kandi wari wamukijije aranyereka ndabishakisha byose abaganga bampa amaraporo n'iki noneho ntaka ibyangombwa babarabimpaye baravuga bati turavuza umwana turakora ibintu byose ariko wishakira itike farije niyo yayimpaye farije urumva ibyo byose njye nankubwira ni ibikorwa biganisha ku byo inkotanyi zakoze jirayima umwana aragenda ajya mu Bufaransa yamaze amezi 6 nibambyuka ariko kubera ko tekinoloji aho igeze ahangaha ntabwo barashobora guhindura tempa birabananira barambwira bati ikintu ashobora gukora ni ukwiga afite za appareil mu matwi donc ugutwi kumwe basanze kwarabaye abime completement ariko ukundi kumva gahoro baduha apareye uburyo urumva ibyo byose ntabwo umwana ntaba yaranize kuko ntiyumvaga icyo kintu rero nacyo iyo ngitekereje ubu ni umusore yarize biruhanyije urabona ukuntu abana bakubagana akajya bikuramo mu matwi kuko yayambara ahantu hamwe ariga primaire aritsindira secondaire aritsindira kaminuza aratsinda yibonera buruse donc ibyo byose rero hari nka kwa kundi umuntu akugirira neza ukavuga uti ndumva kuvuga ngo urakoze bidahagije ukumva kuko numvaga ntabwo nibazaga gupfusha ababyeyi sinibazaga gupfusha umugabo sinibazaga gupfusha abavandimwe nk'abapfuye tuvindimwe harimo uwo nakurikiraga n'uwankurikiraga nkumva ntashobora kuzabaho ariko kubera ku bwabo baratubungabunze tubaho ku buryo rero kubivuga biragoye nta bindi byinshi twa mfite byo kongeraho navuga nti turagushimiye kandi no kuba umuntu yabasha kurondora urugendo rwose turashima Imana kandi ikerekana ko ukomeje gutwaza ntegereza ko twabashimira kandi ikirere cy'u Rwanda kiri kirere baraturokoye baduha ubuzima baratubungabunga baraturwaza ubicyaza cyaba ari rwangendanyi nk'urwo Imana yatugeneye barakoze natwe turakomeza dutwaze ndumva twagushimira tugahinira hano ndabashimiye nanjye murakoze